Ibihe byiza mwahisemo neza guhitamo gukurikira TV One ikaza mu mwanya tubagezaho amakuru ku buryo burambuye n'amakuru yibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Nyuma y'icyumweru mu Rwanda hagaragaye icyorezo cya Maribor, hari abaturage bataramenya ko cyahageze ndetse batanagifiteho amakuru, cyane cyane abo mu bice by'icyaro, ku buryo kukirinda biteye impungenge. Naho kandi abaturage bo mu murenge wa Mutenderi mu karere ka Ngoma baravuga ko hari serivisi batabona uko bikwiye nyuma y'uko hashize umwaka wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge akuwe mu nshingano, hakaba hataraboneka uwo kumusimbura. Hari kandi abatuye mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe barataka ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'abantu bategera abandi mu nzira bakabambura, cyane cyane mu masaha y'ijoro. Naho hanze y'u Rwanda kuri uyu wa kane, umunyamabanga mushya w'umuryango mpuzamahanga wo gutabarana wa OTAN Mark Rutte yagiriye uruzinduko rwe rwa mbere muri Ukraine ndetse aniyemeza gukomeza gushyigikira Ukraine mu ntambara irwana n'u Burusiya. Alo, waramutseshiri wanjye. Utekereza ko guhora wivuganira n'umushu ari byo birenze? Natwe niko tubibona. Ubona nta cyakurutira kugaragaza impano yawe, niko bimeze. So guys, uyu munsi tugiye kuganira ku gaseke. Agaseke njyewe gafite byinshi. Kamari, ese wowe kakumariye iki? Manudi. Halo Manudi, niba iki uri kunkura mu kazi? Hero mabusha, byahiye kandi noneho bimeze neza cyane. Kono biri no guhumura. Ako Manudi, urumva nakumva ko ibiryo bihumura koko? Ubona nta cyakurutira umwuga wawe. Erega, natwe niko tubibona. Dushyigikiye buri kimwe agaciro mu buzima bwawe na Irekure nshya. Buri wese arahishiwe. Wikwisondeka. Kanda akanyenyeri ijana na 40 urwego, uhitemo agaseke kawe ka Pax zo guhamagara. Cyangwa akanyenyeri 345 urwego, uhitemo bando za internet, uryoherwe n'umuvuduko wa 4G. Itivoni mukomeje gukurikira ni umwanya none tubagezaho amakuru ku buryo burambuye yose uko yakabaye. Nge tujye kubana ndi Pisa Gahozo tuyahereye kuri iyi ivuga ku buyobozi bw'umurenge wa Rongiho mu karere ka Muhanga bwatangaje ko mu gitondo cyo kuri uyu wa kane hari umugabo wagwiriwe n'ikirombo arapfa ubwo yari ari gucukurana n'abandi amabuye y'agaciro ariko mu buryo bunyuranije n'amategeko. Inkuru tugezwaho na Daniel Dushima Umuremyi. Muri iyi ndani niho umugabo witwa Karaveri Nsekanabo wo mu kagari ka Ruhango mu murenge wa Rongi mu karere ka Muhanga yapfiriye. Yapfuye ubwo yarari kumwe ngo na bagenzi be barimo baracukuramo amabuye y'agaciro mw'imbere, hanyuma ikirombe kiza kubagwira birangira kubw'ibyago hapfuye nk'uko abaturage bo muri ibi bice batabaye babivuga. Hariya niho binjira imbere burani hagare bakinje bakajyamo hirya hariya. Ubwo narindi mu rugo nongeye kumva numva abantu baramumagaye ati mugenzi wanyu igisimu kiramugwiriye. Ubwo naje mageze ninjiramo imbere nsanga bagenzi banjye barimo kumutaburura, tumugezeho dusanga umwuka wamushijemo. Ubwo uretse ko twageze ntitubaje kumenya umubare w'abantu bari bari kumwe. Gusa ngo abakoranaga nawe bamwe batubwiye yuko batabazi bahise biruka. Icyakora hari umugabo barimo baravuga ko yari ameze nk'aho ari we wabakoreshaga kuko yabafashaga gushakira isoko umusaruro. Uwitwa Ernest Sugira niwe twari tuzi ukoresha muri aka gace kahano. Sugira Donati bivugwa ko ari we wari wahaye uwo muturage wapfiriye muri iki kirombe akazi, ariko nawe akaba yakoraga binyuranye n'amategeko. Ibi bikimara kuba ngo ahise ahunga na telefoni ye ayikuraho. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rongi Ntezaremye Jérime nawe yemeje aya makuru yuko uyu muturage yapfuye ari gucukura amabuye y'agaciro binyuranye n'amategeko. Icyakora umurambo we ngo woherejwe ku bitaro bya Nyabikenke kugira ngo bibe ari byo byemeza urupfu rwe. Sekanabo Claver imyaka 41 ajyanwe ku bitaro bya Nyabikenke gukorerwa
isambu gukorera isuzuma. Abaturage bo muri ibi bice barifuza ko ubuyobozi bushaka kompanyi ikoresha ibi birombe, kuko ngo kuba hatari kompanyi hari cyo gituma hari abaza kuhacukura, nyamara bazi ko nta kompanyi ihari, kuko n'ubundi kera hahoze kompanyi nyuma ikaza guhagarika ibikorwa byo kuhakorera. Ahantu mwakagombye kubikurikirana hakagira umukoresha nyirizina uzaha ahantu ufite ibyangombwa. Abantu rero kuba baramenyereye kurya amabuye, amafaranga avuye mu mabuye, ariko cyari kibatunze. Nta mbogamizi zizakomeza zibeho, abantu bazakomeza bapfe mu gihe hazaba nta muntu wagira uhakoresha. Hano hantu hakagombye kugira uburinzi bw'abasekirite bashinzwe umutekano ugomba kurinda kampani. Niba yarahagaze gukora, imyobo ikaba icukuye irimo abantu barayikoragamo, urumva bazayicikamo. Iki kirombe cyapfiriyemo umuntu kiri mu gice cyahoze kikoreshwa na kompanyi yitwa Apeti y'umugabo witwa Jean Paul. Nyuma mu minsi ishize hari uwitwa Dushimimana Steven wahoze uhakoresha, ngo bari mu bushakashatsi kugira ngo bongere basabe icyangombwa cyo kuhacukura amabuye y'agaciro, gusa yaje gufungwa mu kibazo cy'abitwa abahebyi. Nyuma yo gufungwa, abasekirite be bahoze barinda ahangaha bahise bahava, ariyo mpamvu hahise haza gukorera abandi bantu batabifitiye ibyangombwa. Nitwa Daniel Dushimumuremyi, iyi ni TV One mu karere ka Muhanga. Ku kirombe ahaguyemo umugabo witwa Karaveri wari urimo uracukura amabuye y'agaciro hamwe na bagenzi be kubw'ibyago kikamugwira. Arakoze cyane mugenzi wacu Daniel. Twerekeze iburasirazuba, hari abaturage bo mu murenge wa Mutenderi mu karere ka Ngoma bavuga ko hari serivisi batabona uko bikwiye nyuma yuko hashize umwaka wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge akuwe mu nshingano, hakaba hataraboneka uwo kumusimbura. Dieudonne Nshimiyimana adufite inkuru ku buryo burambuye. Nuko abo baturage bo mu kagari ka Mutenderi babivuga, ngo hashize umwaka imiyoborere ku rwego rw'umurenge wa Mutenderi irimo icyuho nyuma yuko wari umunyamabanga nshingwabikorwa wawo yambuye izi nshingano. Wari ushinzwe ubuhinzi mu murenge aba ari we uzisigarana by'agateganyo, none ngo umwaka urihiritse yewe ngo waranarenze azibangikanya n'izo ubwagoronome yari asanganywe. Bimaze igihe kirekire umwaka, ndumva umwaka urashize uranarenga ndetse Nta gitifu w'umurenge twari twa bari batwoherereje yaje kugira impamvu zimugaragaraho bituma adakomeza kuyobora umurenge wa Mutenderi. Yaraje ahayoboye ngira ngo ubanze ari niba ari cyumweru niba ari iminsi ngahe ahita agenda. Noneho uwari agoronome w'umurenge niwe wamusimbuye, ubwo niwe wagiye mu nshingano ze. Urumva agoronome afite inshingano z'ubugoronome, afite n'inshingano zo kuba ajya mu nshingano za gitifu. Urumva ko rero gukurikirana izo nshingano zombi biramugora. Nta gitifu tugira, icyo tuzi ni uko aje guhita bamufunga, uwo baguranuye bakamujyana nyine. Goronome ni gukora inshingano ya gitifu. Gitifu amaze igihe kingana iki adahari? Umwaka urarangiye. Kuri ubu abo baturage bavuga ko baheze mu gihirahiro kuko batabona serivisi bifuza uko bikwiye, bagatanga ingero z'imanza zagiye zicibwa n'inkiko zabuze uko zirangizwa n'ibibazo mu gusezeranya abagiye kubana ngo bidasiba kugaragara. Nk'iyo umuntu ashaka wenda agiye nko gusinyisha nk'ikintu bikaba ngombwa ko gitifu asinyaho, ubwo gororome hari igihe abadahari nawe yagiye mu zindi nshingano. Nk'ubu hari imanza zarangiye n'umwaka ujya gushira zabuze abazirangiza. Nk'iyo abasore bajya gusezerana bajya kure bajya kuzana gitifu w'umurenge wa Kazo kugira ngo abasore basezerane. Bwana Niyonzima Viateur wasigaye mu nshingano z'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mutenderi avuga ko kuba hari serivisi atemerewe gutanga ngo bidakuraho ko abazikenera bazibona kandi ngo nta ngorane. Ubundi gitifu ntabwo ajya avura, iyo ugiye hagenda izina ariko gitifu arasiga, kubera ko asigara wa wundi ukugumya kugumya gutanga serivisi ku baturage ntiyatangaga. Izo turazitanga. Igitegeko riteganya no gusezeranya umwanditsi w'irangamimerere agomba kuba yararahiye. Iyo atarahiye twe ubundi meya ahita abifata mu nshingano, niko itegeko rivuga. Iyo meya rero areba mu barahiye afite igihe adahari akabaha go ahead bakagenda bagakora imirimo ariko serivisi ntihagarara.
buriya nawe no byo kurangiza imanza bitifu wa kare arazirangiza nawe abari umuhesha w'inkiko rero ni muri iyo nzira tubacishamo serivisi zigatangwa ariko ntabwo nta umuturage yabura umuturage ko ari kwisonga yabura serivisi gute turi hano. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma niyo nagira na taruri mu kiruhuko cy'akazi yatubwiye ko kimwe n'undi murenge na utari ufite umunyamabanga nshingwabikorwa ngo mu minsi mike baraba babonetse. Na nubwo ari mutendere yonyine harimo n'umurenge wa Murama ariko turi muri process twashyize imyanya ku isoko shortlisting yararangiye ubu dutegereje gahunda duhabwa n'abadufasharaga kandi nabyo biri hafi ni muri uku kwezi kwa cumi kugira ngo badufashe gukoresha ibizamini. Kuba muri uyu murenge wa Mutenderi ngo bamaze umwaka urenga nta munyamabanga nshingwabikorwa byerejwe uhabarizwa ngo byashyize hasi igipimo cy'imitangire ya serivisi abaturage baka ku murenge zireba uyu muyobozi udahari bagasaba ko byakwihutishwa bakongera bakabona umuyobozi wa serivisi zose ataje n'izindi birantega. Dukeneye gitifu rwose akajya turenganura. Dieudonné Nshimiyimana, TV One. Ese namakuru yacu nyuma y'icyumweru mu Rwanda hagaragaye icyorezo cya Marburg hari abaturage bataramenya ko cyahageze ndetse batanagifite amakuru cyane cyane bo mu bice by'icyaro ku buryo kukirinda biteye impungenge. Alfred Ntakirutimana adufite inkuru ku buryo burambuye. Kuwa 27 Nzeri 2024 nibwo Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko icyorezo cya Marburg cyamaze kugera mu Rwanda. Kugeza ubu nubwo iki cyorezo kitarasakara mu gihugu hose ariko amakuru yacyo yakomeje gutangazwa. Gusa ariko hari abaturage usanga nta makuru bafite kuri cyo. TV na Radio One byasuye umurenge wa Giheke umwe muri 18 igize akarere ka Rusizi maze abaturage bo mu kagari ka Kendajuru mu mudugudu wa Kibakure babwira ibi binyamakuru ko icyorezo bazi ari ubushita bw'inkende kandi ngo nacyo bakimenyeye mu nama ngo kubera ko abatuye badashobora kumva radio. Ntabwo dupfa kubimenya ibiki ibyo byorezo nyine byarateye impande n'impande ntabwo tubimenya kubera yuko nta karadiyo tuba dufite. Ubwo rero hari igihe umuntu aba anagafite ariko wagura amabuye washyiramo ukabyumva umunsi umwe ugejeje umundi wafite abana bari kwiga ubwo rero muri icyo gihe ukabona utabona umwana yabuze ikayi ngo ugihe ubura amabuye ushyiramo iradiyo ukabona ari ikibazo. Ari ikibazo nyine natwe dufite natwe tubifiteho ikibazo nyine urumva tubyumvira hirya hino nk'igihe wanyaruze ukajya ku isite cyangwa tukagira ruguru igiheke ngo rero tukumva ngo hari ibyorezo ibi n'ibi cyangwa se abayobozi bakadutumira bakabitubwirira mu nama naho tubimenyera ntabwo biratugora cyane. Abandi rero nk'abakecuru badashoboye kugenda cyangwa se nk'abanyeshuri baba bagiye ku ishuri nyine ntabwo tutagiye ngo tumenye amakuru n'abana nibava ku ishuri nyine ngo tuyabasanganize ubona rero turi gusigara ngo twamenye aho turi abakene nta radio tugiye kutagira radio bivuze ko mutamenye ibyorezo rero ko bihari ibyorezo twabyumvira kukeka batangaje amatangazo tukabyumva ubushita bw'inkende nabwo twabwumviye kure kubera ko nta maradiyo tugira. Kuki mudafite amaradiyo se? Nta muriro tugira nyine twajya tuyacurangira kuki amabuye wajya uyaguruka yabo nta smartphone mugira ntazo tugira. Ufite smartphone? Ngira gatusha ariko nako kajya kabara iminsi nk'itatu cyangwa itanu nta muriro urimo kubera ko ntaho najya gucaginga kujya gucaginga no gufata inzira nkagenda nk'isaha ndi kujya kushaka umuriro ku Kibakure hejuru cyangwa ku Kabugogoro. Ubwo rero niyo mpamvu iyo ntabonye umwanya sinjya gucaginga nyine ubwo ngumaho nyine nta muriro mfite. Bivuge ngo ibyo byorezo byose biri gutera mwebwe nta nibyo nta makuru yabyo nta makuru yabyo dufite. Marburg bifata ute? Ntabwo mbizi. Ubushita bw'inkende se bwo wabuze uburyo bufata ubwandura? Ushita bw'inkende batubwiye ko bwandura nka COVID. Bose naba nkubeshya ibintu by'ibyo by'ibyorezo. Cyakora bigeze haza icyorezo bavuga ubushita. Nibwo badutangarije ngo abaturage bahabe inama. Bajya batusobanurira. Ariko icyo cyorezo kindi uri kuvuga cyo ni gishyashya. Kitwa ngo kinavuze ko ari gikitwa ngo iki? Uri kuvuga imbari mana bake tamenya amakuru ku byorezo mubona byabagiraho ingaruka kimwebwe. Urumva none se tugenda tutazi ko hari ubwirinzi urumva nshobora gukoraho kuko abandi bazi ko bibujijwe cyangwa gukora ntabizi ugasanga ndanduye ariko namenya ayo makuru nkayamenyera ku gihe urumva bari ibintu bari sako icyo cyorezo kitwa Marburg cyatera ntabwo bari gera babateranya ngo babwire ko nyacyo cyatera. Tuzi kira cy'ubushita nicyo tuzi ubu ngubu turi guhangana nacyo ahantu hose. Iyi ndwara ikwirakwizwa no gukora ku maraso n'andi matembabuzi iyo uyirwaye. Minisiteri y'ubuzima isobanura ko idakwirakwira binyuze mu mwuka. Ibimenyetso byayo rero birimo kuribwa umutwe bikabije, umuriro mwinshi, kuruka, kuribwa mu mitsi, gucibwamo no kuribwa mu nda. Naho uburyo bwo kuyirinda ni ugukaza ingamba z'isuku, kwirinda gusangira ibikoresho n'umuntu ufite ibimenyetso by'iyi ndwara.
Kugeza ubu dukoze iyi nkuru Mabaga imaze guhitana abantu bagera kuri 11 mu Rwanda nkuko byemejwe na Ministeri y'Ubuzima. Ministri w'Ubuzima Dr. Nsanzimana Sabe aherutse gusaba abaturarwanda kudakuka umutima ahubwo bagakomeza imirimo yabo nkuko bisanzwe ariko bagakomeza kubahiriza n'amabwiriza yo kwirinda. Mu murenge wa Giheke w'akarere ka Rusizi nari Ntakirutimana Alfred TV1. Arakoze cyane mugenzi wacu Alfred Ntakirutimana. Twakire Jean Baptiste Nkurunziza atubwire ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje ko rufunze umugabo wo mu murenge wa Remera mu karere ka Ngoma ukekwaho gusambanya ku ngufu umukecuru w'imyaka 57 asanzwe afite n'uburwayi bwo mu mutwe. Ahagana saa 8 z'amanywa kuwa kabiri tariki ya mbere ukwezi kwa 10 uyu mwaka w'2024 mu mudugudu wa Nyarugenge akagari ka Kinungu murenge wa Remera karere ka Ngoma nibwo abaturanyi babonye umugabo witwa Claude usanzwe ucunga umutekano yinjira mu rugo rutuyemo abakecuru babiri. Bigeze mu masaha ya saa 9 nibwo bumvise induru umukecuru Mukarugara Merinestina w'imyaka 62 arimo atabaza avuga ko asanze umugabo yubaraye hejuru ya murumuna we Mukagatare Marigoreti w'imyaka 57 ari kumusambanya. Murongo wa telefone Mukarugara Merinestina wari wagiye gusuzumisha murumuna we ku bitaro bya Kibungo arasobanurira ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 uko yasanze uyu mugabo ari masambanya umuvandimwe we usanzwe anifitiye ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Njya mu cyumba kureba isafuriya yo gutekamo njyewe namwigereyeho ndimo kumureba neza uwo mugabo ikariso yari yayimanuye iri ku mazi amuri hejuru ipantaro ntayo yari yayivanyemo. Abaturanyi b'aba bakecuru bavuga ko bahageze bagatinya kwinjira ariko ngo bamaze kuba benshi uyu mugabo yasohotse mu nzu ye imyari mafunga umukandara maze ngavuga ko yasambanyije wujuje imyaka y'ubukuri. Numva uyu mukecuru maduguza avugije induru turatangatanga yasohotse ari gufunga imikandara nyine ubona nta n'ikibazo afite yarabivuze ngo icyabaye ngo angarengeje ngo imyaka y'ubukuri. Yewe ndumva byari bimaze nko kuba nka saa 9 n'iminota irengaho nyine ngo yasambanyije uwo Mukagatare ariko uwo Mukagatare ni umwana urwaye mu mutwe yamusanze muri hejuru n'ipantaro yavuyemo n'ikariso. Ndamuhamagara ati maduguza ubaye iki kubera abaheruka kumwiba nari nzi ko ari abajura. Arambwira ati umuntu ari mu nzu rwose bahamya yuko yamusambanyije bumvaga bavuga ngo yaje kwibuka asubira mu nzu ngo afata telefone aho bamusanze amuri hejuru. Ko bivugwa yuko ngo hari ahandi yaravuye arwanye n'umuntu abwo ari byo ashaka yasohotse nta kibazo afite kuko we rwose wabonaga ameze nk'umuntu wanasinze. Oya biragaragara ko yabikoze kuko nanyira ubwite ni umuntu wivugira nubwo afite ubumuga yavuze ko yamusambanyije. Icyo aba baturanyi bagarukaho nusanga iri shyano ridakwiye kujenjekerwa mu gihe byaba bimuhamye bikagaragara ko uyu mugabo yasambanyije uyu mukecuru usanzwe unafite uburwayi bwo mu mutwe. Twarumiwe nyine twumijwe no kubona ari umugabo wiyubashye bakamusanga mu nzu y'abakecuru agahoma muno nta mahano yeneze gukora ibintu umuntu mutaganire mutumvikanye ngo mujyane gahunda na marorerwa ni ibintu bikomeye nange ari nkanje gye ari nkanje mu gusanze hejuru gye narakwiciraho na mahano pe bamuhane pe bigaragaya yuko yabaramukoreye uriya mugabo yahanirwa yuko yahohoteye umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe yakoraga kuri banke y'Iremera gye niho nzikari hakora kandi ndamuzi neza n'umugabo ufite n'umugore rwose. Ntibaza ubugingo Emmanuel uyobora umudugudu wa Nyarugenge ibi byabereyemo avuga ko ngo bahise bihutira gutabaza inzego z'umutekano. Barampuruje mpageze koko nsanga byutsemo ariko nsanga amaze kugera hanze. Bajije mukuru we ambwira ko yamusanze amwubamye hejuru. Bamubajije ko yabikoze ngo bamubwira ko ababwira ko yabikoze. Yaramutwaye uwo mugabo yaramutwaye bari mu nzego z'umutekano. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera Kanzayire Konsore yemereye ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 ko uyu mugabo ukekwaho gusambanya uyu mukecuru asanzwe akora akazi ko gucunga umutekano muri kampani imwe muzigenga. Muri kampani hakeza ko ashobora kuba yarasambanije uwo muntu w'imyaka 50 uwo muntu uvuga ko ashobora kuba atuzuye mu mutwe afite ikibazo cyo mu mutwe. Umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Colonel Retired Jean Ruhunga mu butumwa bugufi yabwiye ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 ko raporo ya muganga itarasohoka ariko ukekwa afunze yashingiwe ku buhamya bw'abafatiye mu cyuho. Jean Baptiste Nkurunziza TV 1.
ubutaka na leta mu mudugudu wa Kigarama ho mu kagari ka Nyagahinga muri gahunda yo guhinga ahantu hose hadahinze hagamijwe kongera umusaruro. Baravuga ko ngo babangamiwe nuko hari ahantu bahawe hari ibihuru, none ngo barahahinze baravunika batema ibyo bihuru bahindura imirima, none ngo bari kujya kuhahinga bakirukanwa babwirwa ko nguzongera kuhakandagira zafungwa. Kamera Ndikumana yaganiriye n'aba baturage. Muri gahunda yo kongera umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi, Leta y'u Rwanda mu gihe gishize yafashe umwanzuro w'uko ubutaka bwose bugomba guhingwa n'abawufite badakoresha batabyaza umusaruro bugatizwa abandi bashoboye kubuhinga. Ni nabyo ngo byabaye kuri aba bakoreshwa inama batizwa ubutaka n'ubuyobozi barwanya ikigunda n'ibihuru bagerageza guhinga ubu butaka batijwe. Inama iraba muri Light Church, Vice Mayor yahaje aravuga ati ibisambu bidahingwa cyangwa bifite bene byo baba baragiye mu mijyi ariko batabikoresha, ni babiha abaturage babihinge babibyazemo ibibatunga. Icyo gihe turabyumva nange iyo nama nari nyirimo. Haciyeho iminsi Kitifu w'umurenge avuga ko bagomba gutanga ibi bisambu byo muri Kigarama. Ibisambu bashyiraho abantu babitanga babinyuza no mu masibo, bashyiraho abaduhagararira barabiduha. Turahaza turahinga turarandura imihengeri turarandura kimbazi turarunda amabuye duhinzemo sezimwe. Ahantu rwose hano hari igihuru ni mwihingire abatoye turahinga. Tumaze guhinga tumaze kurima sezo ya mbere tuzi ko sezo ya kabiri tuzashyira mu imbuto, kumva umurenge uravuze ati muparike muhagarare. Mu banyesibo bagenda babwira abanyesibo ati mugende mubwire bahere ku mudugudu wa Kigarama, mugende mubwire abaturage bagende bafata buri muturage agenda afata ahantu ashoboye guhinga. Noneho turaza twese turahinga nk'abantu bagize. Gitifu araza dukoresha inama aratubwira ati noneho aba bantu banze guhinga kino kinane muhite mukoresha ibishoboka byose kiriya kinane banze guhinga mukihingire kuko imbaraga zabo zanze kugira utezanze kugaragara kandi nta binane dushaka. Kuki ibyo binane yaduhaye nyuma turangije guhinga twabirimye nta n'imyaka twasizemo, kuki bari kwanga yuko duhinga? Mu gihe cyo kurima hari hakomeye pe kuko bari baduhaye impitagi turongera dushyiramo abakozi bo gutera kubera yuko igihe cyo gutera cyari kirangiye nta kintu twasaruye. Nyuma yo kuhatunganya barwanyije ibihuru no kuhahinga kubera ko ngo bahahawe igihe cy'ihinga cyarenze ngo bakererewe guhinga kuko bahinzemo rimwe gusa ntibeza, no kuri ubu biteguraga kongera guhinga batunguwe no kubuyobozi bwabo bujije bubabwira ko batemerewe gusubira muri ubu butaka gusaba ngo bakabifata nko kurenganywa ibyo bavuga ko batari bakwiye kubwamburwa nyuma yo kubutunganya. Twari tuzi ko iki gihembwe cya 2024 ariho tuzajya twakura umusaruro, none turaza Gitifuti nimuve mu murima. Ese turava mu murima ni uwuhe mushinga wundi wabonetse uje kudukura mu murima? Gitifuti ngenda avuze ngo nimuve mu murima, nimwongera no kuza mu murima bazabafate babafunge. Ikosa riri ku bayobozi, nta masezerano bigeze baduha batubwiye ko tugenda tugahinga ibinani. Ntago bigeze batubwira ati muzahinga mu mwaka uyu nguyu cyangwa se muzahinga mu igihembwe kimwe, nta na kimwe nta masezerano dufitanye. Nta n'igiceri cy'icumi nigeze nkura hanga akora ko baduha imitage sinahinze ngo nsarure. Nari nzi ko iki gihembwe aricyo nagakuyemo umukiro. Abana banjye baricaye ntago bari kwiga, narwaje bwaki hejuru yo gutunganya ikinani, none kuki bakinyaze njyewe nta nyungu nkuyemo. Tumaze guhinga tumaze kurima sezo ya mbere tuzi ko sezo ya kabiri tuzashyira mu imbuto, kumva umurenge uravuze ati muparike muhagarare. Turaza turahinga turarandura imihengeri turarandura kimbazi turarunda amabuye duhinzemo sezimwe, none se zirarangiye hamaze kuba neza ngo nituvemo. Nicyo kibazo dufite. Natanze udufaranga twose nkorera ahangaha ndahingisha ndanduramo amabuye, iyo sezimwe urabona mbaye koko nsaruye miki? Byibura nakagombye kuba nsubizamo nanjye nkagira icyo nsarura. Byibura barangiza bakavuga ati byibura mukuyemo murungutse nimutwara ubutaka bwanyu. Aba ngo bifuza ko bakemererwa byibuze bagahingamo inshuro ya kabiri kubera imbaraga bahataye batema ibigunda banaringaniza ubutaka. Kubw'imbaraga twashyizemo hano, niba batureka tukongera tugahinga umwaka tukareba ko hari icyo dukuramo cyangwa se bakaduhindishya imbaraga twashyizemo, weza tugahingamo nka seze ebyiri weza bakatubyanga ngo nituvemo rwose umurimo ntabwo ari uwacu tukavamo. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ntacyo burasubiza kuri iki kibazo, gusaba abaturage bakemera ko ubutaka atari ubwabo ariko ngo bagendeye kuko baba baravunitse batema ibihuru bagahingamo rimwe ngo batagakwiye kwirukanwa bafatwa bajyanwa ku murenge bazira ko bongeye guhinga, ahubwo bagasaba ko imbaraga bahataye bahagira neza ngo zahabwe agaciro. Kamire Ndikumana, TV1. Abavuga ibi ni bamwe mu batuye
Harakoze cyane mugenzi wacu Kamire Ndikumana. Hari abaturage kandi bo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe ni mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda bataka ikibazo cy'umutekano muke guterwa n'abantu bategera abandi mu nzira bakabambura cyane cyane mu masaha y'ijoro. Hirwa Benjamin mugenzi wacu arabitugezaho. Abavuga ibi ni bamwe mu batuye akagari ka Ruhunga ko mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe. Ni mu gace katari kure cyane y'umuhanda munini Nyamagabe Rusizi, ariko ngo mu nzira ibaho kuri kaburimbo yerekeza iwabo hakaba ariho hajya hagaragara ikibazo cy'umutekano muke w'abantu bategera abandi mu nzira bakabambura. Kuri ubu ngo hakaba hari nabo bisigaye bituma batinja kugorobereza mu gasozi. Iyo duhita dutakara duhita twiviramo kuko uravuga uti ndahura n'abagizi ba nabi bakabangirira nabi bakugirira nabi nyine harangira uzaba umuzi byabayeho. Hari nk'abo bajya bafatira nk'ahari hafi ya kaburimbo bakabambura. Hari ndetse igihe kimwe narajaga hari hepfo ari nko mu masaha hari nka saa munani abantu bari bavuye mu gihe Kibirizi bazindutse n'abadamu bangaka babafatiye hari hakurya munsi ya ziriya nzu uruzi bahita babambura ibyo bafite baranabahoramisha ndetse bari bagiye kubica. Ninjoro natashye mvuye ku muhanda mpitamura n'abasore batatu n'umuhungu umwe witwa Werarisi bahita banega ngiye kugera mu rugo ahantu hegereye ku kagari banyambura ibihumbi bitanu barananiga. Ikibazo mumaranye iminsi ntabwo ari ngiye gusa hari n'umugore wa pasiteri bafashe nabwo bamwambura telefoni ubanza n'amafaranga. Ni ikibazo bavuga ko gikunze kugaragara mu masaha akuze y'ijoro mu gihe iby'abambura abantu ku manywa y'ihangu byo ngo byasaga n'ibirimo gucika. Mu minsi yashize niho byahabaye ariko naraye mbashije kumva nijoro hari saa saba za nijoro kandi hari umudamu ntakazi agira. Ubwo rero urumva yahuye n'ibindi birara nkawe niko kumugirira nabi. Ni n'umuturanyi wanjye atuye hafi kuko iyo haza kuba nka saa moya nta kintu yari niko kubera ko nawe ataha ijoro ntiyigeze abona n'uko yanareka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibirizi Bwanuwamahoro Philibert avuga ko cyari ikibazo cyahagaragaraga mu minsi yashize ariko ubu kikaba kirimo gucika biturutse ku ngamba zagiye zifatwa zirimo no gukaza amarondo. Oya, icyo kibazo nta gihari cyo rwose. Ingamba z'umutekano zo zihoraho kubera ko hari ibibazo byinshi yenda bijya bigaragara muri sosiyete. Hari ubujura bwa hato na hatoya, ukumva umuntu yenda bashobora kumutwara itungo rye, ariko ntago biri ku rwego bavuga ngo hari byacitse. Gutegera abantu mu nzira byo ndumva nta kese duheruka, ariko byensire byose nyine kugira ngo bibe biri ku murongo muzima biterwa n'ingamba ziba zarafashwe. Uwo amarundi arakorwa neza, abantu bajya bagira imyitwarire mibi muri sosiyete tugira uburyo bwo kubigisha. Abo ngabo bashobora kuba bagira izo ngeso cyangwa bazikekwaho, ariko ni ibintu tudaherutse ku buryo bavuga ngo uyu munsi hari ahantu bategera abantu mu nzira bagira ubwoba bwo guca. Rwose nta kibazo nta kigihari. Ikibazo cy'ubujura yaba ari ubutegera abantu mu nzira cyangwa ubwo gutobora amazu ni ikibazo kigenda cyumvikana hirya no hino mu bice binyuranye by'igihugu. Inzego z'umutekano zikavuga ko nazo zidacogora mu guhangana nacyo, ariko cyane cyane hagakenerwamo ubufatanye bw'abaturage kuko aribyo bibasha gutanga umusaruro. Hirwa Benjamin, TV1 mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe. Mu gice cy'imvuburamatsiko cy'uyu munsi mugenzi wacu Hope Sengabo Icyizere agiye kugaruka ku musozi mutagatifu wa Athos wo mu Bugereki ubaha abagabo bihaye Imana bo mu idini ry'aba Orthodox. Mu gice cy'imvuburamatsiko cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku musozi cyangwa umujyi wihariye wo mu Bugereki witwa Athos. Njye ndi Hope Sengabo Icyizere mbahaye ikaze. Umusozi wa Athos ni umusozi uri mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'u Bugiriki. Uyu musozi nubwo umeze nk'umujyi, hari n'abawufata nk'ikigo cyihariye cy'abihaye Imana bo mu idini ry'aba Orthodox. Uyu musozi uyobowe kandi ukagendera no ku mahame y'igihugu cy'Ubugereki. Abahatuye bitwa abamonaki cyangwa se wabita abamonk bo mu musozi wa Athos. Aba baba bariyemeje kumara ubuzima bwabo bwose batuye muri uyu mujyi bakorera Imana nk'uko babivuga. Reka turebere hamwe imibereho yabo yihariye yo kuri uyu musozi. Uyu musozi watangiye guturwaho guhera mu mwaka wa 800 nyuma ya Yesu mu gihe cya Byzantine
cyangwa se ubwami bwo mu burasirazuba bwa Roma ukabamo abantu bihaye Imana agace kubata amateka mu kuba abantu bihaye Imana guhera icyo gihe ibi rero bikaba byaratumye umujyi warubatswe mu buryo bujyanye n'imigenzo y'idini kandi ibikorwa bihakorerwa birimo ubuhinzi ariko byose bigakorwa hitabwa ku migenzo y'idini kugira ngo hatagira icyangirika uyu musozi wa Athos wabihaye Imana wongewe ku rutonde rw'umurage w'isi wa UNESCO mu mwaka w'1988 muri uyu mujyi unafite umurwa mukuru witwa Caries haba abagabo gusa kandi nta muntu w'igitsina gore wahasanga kuko bibujijwe mu mahame y'abamonk no mu mategeko n'imigenzo by'idini ibi rero babikora bagamije koroshya kubaho mu buseribateri kubabihisemo ngo bitaba byoroshye kwiyemeza kubaho udashatse kandi ubana n'abagore aha kandi bavuga ko Maria wabyaye Yesu ari we wenyine uhagarariye igitsina gore kuri uwo musozi kandi ngo niwe uhabwa icyubahiro cyose cy'abagore kuri uwo musozi usibye kuba hataba abagore gusa n'inyamaswa cyangwa udukoko tuhaba iyo ari ibigore barabyica bakabihavana kugira ngo bitazakurura umuvumo ku bahatuye ikindi kandi gusura uyu mujyi uri umugore ntabwo byemewe haba mu idini no mu mategeko y'agace kuko bifatwa nko kubazanira ibyago n'umuvumo aha muri aka gace kuhasura bigira amategeko abigenga cyane iyo utari uwo mu idini ry'aba-Orthodox kuko haba hari umubare ntarengwa wemerewe kuhasura buri cyumweru uba utagomba kurenga abantu 10 kugira ngo ujye kuhaba iyo uri umugabo uba ugomba kuba uri hejuru y'imyaka 18 kandi uba mu itorero ry'aba-Orthodox ndetse ukaba wariyemeje kutazashaka umugore ubuzima bwawe bwose ababihaye Imana bategera barya inyama batungwa n'amafi ndetse n'imbuto kandi banakora ubuhinzi bw'imbuto bukomeye bakanazigurisha urugero nka pome amapera n'imitini aha hantu kera ntabwo habaga interineti cyangwa se murandasi ariko mu ntangiriro z'ikinyejana cya 2021 aka gace kashyizweho insinga zituma haza murandasi kandi ubu biremewe kuyikoresha mu gihe mbere byari umuziro abenshi muri ako gace kitwa umusozi mutagatifu baba batunzwe no gusenga inshuro nyinshi ariko banakora ubuhinzi ndetse bagakora n'imitako muri Athos iyo umuntu umwe mu bihaye Imana apfuye bashyingura ibice byo hasi umutwe bakawubika nk'ikimenyetso kikuranga kizatuma none azuka mu gihe kizaza Imana izabyifashisha birumvikana rero ko imihango yabo yo gushyingura iba itangaje cyane kandi ikaba yihariye kuko bafata umwanya wo gutunganya umuntu wapfuye umutwe bakawubika neza maze bagatwika ibice bisigaye ibyo byari byihariye ku gace ka Athos k'abihaye Imana ko mu Bugiriki mwakoze cyane kubana natwe bakoze kandi abanyamakuru ba TV1 bafatanyije mwe kugira ngo aya makuru abagereho atunganye ni naha tuyasoreje mukomeze kugira ibihe byiza njye mwabanye ndipisa gahozo.